nitwa Kayitaba Emmanuel, nkaba ntuye Gikondo. Nitwa Mukanirangwa Francine, nkaba ntuye Kimisagara. Ungoki. Okay. Nanjye nitwa Kitakore Julia yasikanye umujyanira ngo musanzwe mubizi. Ya murakoze cyane. Turi kumwe hano umunsi tubaze muri sinema nyarwanda nk'abasitari bacu. Uyu munsi twahuriye hano tugira ngo tuganire ku bintu bitandukanye. Nkuko mumaze kutwibwira nagira ngo ndinduze kukubona Gahene. Amakuru y'imiso Gahene meze. Amakuru ni meza, habayemo contretemps inkeya mu mafilme, ariko uko biri kose hari ibyo turimo gutegura dushaka kubinonosora neza hanyuma bigakomeza nk'uko bisanzwe. Murakoze cyane. Twitege iki nk'abakunzi banyu? Baramuzi ko mwakunzwe cyane kugeza ubu ngubu. Hari abana bari kuzamuka usanga barimo barasa n'abo bari gushaka kubarusha. Bari abana tubabwiye iki abakunzi banyu? Abakunzi bacu mubabwire ko imyiteguro irimanije. N'abana nyine urumva abana barasya ntibavoma, baravoma ntibasya. Ikindi kandi wagutanze kubona izuba burya kugira ngo azaguceho cyangwa se afata indi ntera irenze yawe, uba ufite ubunararibonye kumurenza. Gusa courage kuri bo kandi bakomeze bakoye cyane kugira ngo bazagira aho bagera. Arakoze nyine wambogura turagira ngo bazo dusuhuze. Bimeze bite makuru y'iminsi? Amakuru yanjye ni meza cyane rwose, nta kibazo kirimo. Bimeze neza. Ariko aho dukunze gukura dukunda uri na Kanyombya. Ni ukubera iki biterwa n'iki? Kanyombya nta kibazo n'inshuti yanjye, nta n'ibiryo. Ariko ntabwo uretse kukubona. We bimeze bite? Industry byifashe bite? Nanjye ariko ubu ngubu hari hamaze iminsi nta bishyashya biheruka gusohoka, ariko barimo barabitunganya hafi gusohoka. Hafi gusohoka. Murakoze cyane. Kanyombya wowe ndakubona fresher ni zose. Bimeze bite amakuru y'iminsi? Iminsi ni imitindi. Muri iyi minsi urabona ko ibintu bitameze neza, abantu bashoboye kudufasha nabo bari kugenda basa nk'abasubira mu ngobyi ngo amafaranga yarabuze, ugasanga nta kuntu ushobora gusanga umusosa guha amafaranga kugira ngo ugereye kuri amufi dukomeze nk'uko twari dusanzwe imbere, ariko noneho byasubiye rudubi. Abantu tekereza ko n'ubu bose asubira mu ngobyi, biriya ni ibitangaza. Kuba bebe bose amafaranga yagiye, niba yabitse muri banki yagira akasura akaduha tugakomeza movie kugira ngo tukore development du pays kugira ngo igihugu cyacu gitere imbere. Igihe batangiye rero biriya ni ukuvuga ngo turi gusubira inyuma. Ariko umuntu yakibaza aho ngaho kuki niba yarashoramo amafaranga ubwo wenda impamvu ari kuyakuramo wasanga nuko ntacyo biri kwinjiza. Ntabwo yakuyemo, uvuga ko nta ubushobozi bwo kugira ngo yaduhe, yari yavuze ko ashobora kuyaduha, none yasubiye mu ngobyi. Ndakubwira gusubira mu ngobyi ukajya muri ibi uze kugana nuko ndetse nasubira mu ngobyi. Bariya bakaruka dusobanura uko hari abatayosobanukiwe bari kukumva. Gusubira mu ngobyi ushatse kuvuga baragenda basubira marshaliye mu ntego zabo, mu ntego zo kugira ngo baduteze abakinnyi nkatwe baduteze imbere. Ugasanga arakubwira ngo muri iyi minsi amafaranga yarabuze, kandi yaraguhaye iki? Yarakubwira ati ndaguteganyiriza ko ejo bundi ngomba kubateza imbere mugakora movie nk'uko musanzwe mushimisha abanyarwanda, mugakora filime. None turabasanga 2-3 bagenda tubwira ngo amafaranga muri iyi minsi yarabuze, aho bayakuye yagiye. Kuki badakora nk'uko natwe dukora? Turakora kugira ngo dutere imbere, ariko kubera ko tudafite ubwo bushobozi tukifashisha abo basponsoriste. Ako none barataka barareba ko ariko nyina ngo bora bibona gute? Ikibazo ubona giterwa n'iki? Ikibazo ni uko nyine abaterankunga nta kintu babiruka kudutangaza. Singuyu nawe arabivuze. Muri iki gihe muratubwira umuntu yakibaza ikibazo n'abaterankunga cyangwa se abari abafana banyu batangiye kuba wenda bacika intege bigatuma abashoye amafaranga atabasha kuyagaruza. Oya, ni abaterankunga. Uzagaruza icyo utakoze. Ni abaterankunga. Nuko abaterankunga bacu basigaye batakama ngo amafaranga yarabuze, ngo ibintu bya sibashkompaparo. Ni ukuvuga ngo niba amafaranga yarabuze gusa turakora iki? Ni ukuvuga ngo nicyo tumureba movie rero zigenda zigere zira gute
zigenda zishyira ku isoko. Reka tugaruke kuri mugenzi wacu hano, icyo kibazo urumva ko kimaze kuba ikibazo gishobora gutuma bamwe basubira ku isuka, ariko none nk'umuti wacyo icyo mwabwira abanyarwanda mwifuza cyangwa se mwebwe icyo muteganya kuba mwakora ni iki? Nakoze twebwe icyo duteganya gukora, dufite experience nk'uko nabikubwiye mbanza. Noneho icyo nasaba abafana abanyarwanda muri rusange nuko nkuko ubona umuziki uri kugenda utera imbere ufata iyindi ntera, byabaye byiza bashyira n'imbaraga mu gushyigikira abahanzi b'amafilme kugira ngo filme nyarwanda zigere ku rwego rw'Abatanzania, zizamuke zigere ku rw'aba Nigeria, ibintu nk'ibyo. Ubwo ni ukuvuga ngo bisaba ubufatanye, akazi k'abahanzi k'abakinnyi b'amafilme n'abazitegura n'abandi, ariko noneho hakabaho n'uruhare rw'abaturage bazigura, kuko hari n'igihe tuzikora bakazipirata tugahomba, kandi tuba twashizemo ubushobozi, twashizemo amafaranga, noneho ugasanga ni hahandi abantu babura igishoro bagasubira inyuma, kandi sponsors ntazo nk'uko bagenzi banjye babivuze. None mwiteguye gukora iki kugira ngo muhangane n'ibyo bibazo biri kubibugariza? Murakoze. Twebwe ntabwo tuzacika intege, tuzakomeza dushakishe haba mu bushobozi bwacu buke dufite cyangwa se mu gukora cyane kugira ngo ibintu duteguye uko tubifitemo uburambe, tubifitemo ubunararibonye, tubigeze ku babikunda, kuko umunyarwanda yifuza kureba filme kuko n'ururimi yumva neza, ariko ntabwo amenya cyangwa se ngo ashiremo ake, ahubwo yifuza kuba yareba filme y'ubuntu. Niba uciye kuri televiziyo Rwanda ni urugero, niba uciye kuri televiziyo zigenga wakumva gusa ko niba acanye televiziyo yakwishimira kuba yarebaho filme nyarwanda y'ubuntu atishyuye, kandi hari imvune z'abahanzi baba bashoyemo, bamutegerezo ari imbaraga, amafaranga, ibi byose ibintu usanga bari imbogamizi kugira ngo uzabigaruze kuri wa muntu wabiteguriye, uramukunze, uramutekerereje, kandi ni ibintu nawe yishimiye, abo bagakwiye nabo gushiraho akabo, ubufatanye hagati y'abategura amafilme n'abazireba. Icyo gihe bizatuma byongera gufata ritme nziza. Niba byumvise neza ngira ngo mu byo muri bo baravuga hakenewe n'ubukangurambaga ku bafana banyu bajye gukora ibyo umuntu bakunda ibihangano byanyu kandi babashe kugura batabashe kubipira cyane. Hagati aho reka mfashe mugenzi wanjye, uzi ko tekinoloji iri kwihuta, urareba ko tugize akantu kadutera katuma tugira kadukubita rugondi ihene, kakadukubita kajido gakeya, ako ngako tukita abantu bakora piratage. Ibyo ngibyo birazwi, twabivuze kuva kera, twarabivuze. Tekinoloji kubera kwihuta rero, urumva ko abaguzi nabo baragenda bavuga ati ntabwo tukiguze amasidi, appareil zacu zigomba kujyamo flash, hanyuma mugashyira amafilme kuri flash kugira ngo dushobore kuba twareba kuri mashini zifite flash. CD ntabwo bakoresha cyane, ariko hagati aho ngaho wajya kureba kugira ngo uzakore flash, ushyiremo amafilme, ushyiremo filme ya mbere, ya kabiri, ya gatatu, none uzahereza umukiriya ayigure, ugasanga nawe atabishoboye, nawe ugasanga rero ushaka kubihomberamo. Aho ngaho rero mubi ziragenda zisubira. Ubwo rero nk'uko nakubwiye, gufasha mugenzi wanjye, iterambere ni kure cyane, ni kwihuta, ariko tugiye kureba nabyo kugira ngo tube twabura iterambere nabyo byatewe n'abapirateri. Ariko tugiye mu iterambere nk'uko rivugwa nyirizina, urareba ugasanga abakiriya bashaka iki, bashaka kugira ngo nabo batagura amasidi, bifuza kugira ngo tube twabashyira amafilme kuri flash. Ukareba rero kugira ngo uzajye kugura flash, uzane flash ushyireho amafilme, ugasanga utabivamo bihenze imbere y'umukiriya. Umukiriya ko adashobora kugura flash iyo filme ngo azagure flash, nk'uko ushaka ugenda ushakisha abakiriya ukavuga uti flash ngiyi ushaka kuyigura, azagura amaflash by film, ugasanga rero ibyo bintu bidashoboka. Niba ngo filme yanjye iyo ni niba bose bagomba gucuruza ibintu byabo ku flash. Iyo tekinoloji rero ngira ngo ntabwo turi twageraho kugira ngo
developa amafilime muri ubwo buryo. Ubwo rero turumva twebwe twanyuza hehe muri tekinoloji yateye imbere yitwa YouTube, tukanyuza aho ngaho abakiriya bacu abafani bacu bakabazerera aho ngaho ku buryo tuzatungukira mu nzira za YouTube. ni ukuvuga ngo nicyo kintu gishyashya mu gihe mukoresha kugira ngo ibihaha byanyu bibashe kutugeraho. Ndumva ariyo nzira yoroshye kugira ngo dukore iki, dutere imbere. Ntabwo rero abantu badafite televiziyo badafite sisiteme ya YouTube badafite touch screen, ni ukuvuga ngo bazababwira gukora iki, kuzamuka muri tekinoloji bakagura telefone ya touch screen bagashyiramo ama megabyte, noneho tugatera imbere. None uzabona agatelefone nk'aka ngaka nyina wamubona umunani kantu ko kumvira muri toilette. Urakoze ngira ngo ufite filime nyinshi zitandukanye, waba ufite YouTube channel ku buryo umuntu yashaka filime yawe yazisangaho? Ndayifite. Yitwa gute kugira ngo umukunzi wawe yabasha kuyikurikira kuri subscribe arebe n'ibyo ukora? Yitwa gute? Urashaka kugira ngo nyivuge? Nagira ngo dukomeze utubwire YouTube channel yawe washaka kuyisura kugira ngo n'ibyo ukora yakareka gute kugira abashe gukurikira. Ubu rero kugira ngo nkore relationship n'abantu, yewe mfite secret confidentiel zanjye bwite ntashobora kuvugira muri interview nk'iyi ngiyi kugira ngo badashobora kunyiba, kuko abajura baba benshi. Hari n'abandi biba kuri YouTube, abandi ugasanga bohereje amafaranga bakohereza amafaranga umuntu, ugasanga umuntu yarakwibye, ni nko kwiba kode nangwa akakwiba uburyo bwawe bwimenyekanisha kuri YouTube, akakwiba ugasanga amafaranga nabibonye, akwiba amayeri. Tekinoloji yateye imbere niko nakubwiye. Ntabwo rero ari ngombwa kuri interview nk'iyi ngiyi ushobora kuvuga ibyanjye byose. Murakoze cyane. Nagira ngo nk'uko mumaze kubitubwira, tubazi nk'abasitari muri sinema nyarwanda, tubazi kuba twakina gukora filime zitandukanye harimo ubwoko bwa comedy. Uyu munsi kugira ngo tubashe gutaramira abakunzi bacu, ngira ngo reka duhere kuri mugenzi wacu hano atubwire nk'akantu yaba yarakinnye muri filimi kakunzwe cyane, abe yadusubiramo nk'amasegonda nk'angahe kugira ngo bongere bamwibuke neza. Murakoze. Hari filime nyinshi yego twakoze zakunzwe, aho ugasanga harimo utu extract tumwe abantu bagenda bakwibukiraho, aho utambutse mu nzira ugiye gusenga wahuye nabo ukumva niko kantu abantu bakunze cyane, kandi ako kantu sinagakoze njyenyine, nagakoranye na mugenzi wanjye hano. Ako kantu kavuga ngo wikanze ikinyagahe, ari wo mbaza gutyo nayo ngo nkahita musubiza wowe se wikanze iki, ubwo abamfashe ndi gupfupfunuka ahantu mu miyenzi ubusambanyi, mvuye ku umugore wa nyiranyenge wacu ubundi nyiranyende. Ako ka geste kabaye, ako ka scene kabaye, ngiye kuri ngewe niko kantu abantu bafashe cyane benshi mu Rwanda no hanze, abantu bajya bidusubiriramo akenshi. Urakoze cyane. Nyiraho wowe akantu wumva utazibagirwa abantu benshi bakuzeho ni akahe? akantu ngenda zibagirwa abantu benshi banzi cyane bakunda cyane, abakunda kariya kantu kanyombya, aba yashyize amafaranga hano ari kuyamereza, akayamereza nyine kugira ngo nakaraze nyine abandi. Ako kantu baragakunda cyane rwose. Baramugani amafaranga sinajye kanyo, amafaranga sinajye koko. Umura nayo yakongera nande. Urakoze cyane. Kanyombya wowe ni akahe wadusangiza uyu munsi? Ko ari twinshi. Ntacyo batubwira kamwe birabihagije. Ako unaka iki ni igituntu waraye Rwanyonga igihe Nyirakanyana yakororaga, umugabo we yaje kumusura, bari mu buriri kandi andi mu ideni agomba kunyishyura. Noneho iki ni igituntu waraye Rwanyonga, wishyura ibyo kanyo aho ndakunda. Birumvikana cyane. Ariko mwebutse kuri iyo filime, ngira ngo ni filime yagiye kumenyekana cyane mu Rwanda, ariko abantu bakunze kwibaza ni ukubera iki amazina yakoreshejwemo yose aganisha ku nyamaswa. Kuki mwahisemo gukoresha aya mazina? Ibyo ngibyo ntabwo ari igitangaza, urumva ibyo ngibyo urumva tugenda dukurikiza uburyo abahanzi benshi bakoze, abafilozofi benshi bakoze. Nk'uko twajya kuvuga nka La Fontaine, uzi ko avugisha inyamaswa agakoresha inyamaswa, urumva uriya nawe ni umuntu wahimbye ubuntu bwe ku buryo bwiwe bwa kavukire agerageza kuvugisha inyamaswa, nko kuvuga le lion
loup et l'agneau, la raison du plus fort est toujours la meilleure, les loups et l'agneau. None se ubu mpyisi yavugana n'umwana les corbeaux et les renards, mettre le corbeau sur le renard perché, tenir à son bec et fromage, ubwo se urumva yatendaga fromage nibyo igikona gishobora gufata fromage ariko bite ikavuga urumva ko ikiyoni kivugana n'iki na renard niba ari iki igishaka mujya gusa n'agakebuka n'akantu mujya gusa ka renard hari abantu bitwa ba renard n'abawundi wari umusirikare yitwaga renard ariko ibintu biri kuri iyi si mutoya ntabwo wahita renard uzabyemera bose bakwita umukorwa kereka intambuko bose bakwita kanyombya barakubaza impamvu bise ibyo bintu ariko rero urumva ko utakwita kandi nta nyamaswa ishobora kuba nanjye urugero ntabwo wabyara umwana ngo umwite ngo nzovu ariko amenyo yagiye narayagurishije wenda mukiri muri ibyo ngibyo ndashaka kubibariza ibijyanye n'amazina yanyu iyo ubona bakwita kanyombya wenda izina ry'igisimba biragushimisha birakubabaza ese ubyumva ute hagati mwaho ngaho ibyo ngibyo ntacyo bitwaye kuko ureba nko muri scoutisme bakora totem igihe umaze kuba totemize bakaguha izina ry'inyamaswa ijya kumera nkayo nk'ukuntu umuntu ashobora kuba ari espiègle akaba ameze nk'urukwavu bakitwa rukwavu le lapin undi bakamwita le loup undi bakamwita le serpent kubera ko afite amakari nk'ay'inzoka ibyo ngibyo rero bisa nkaho ibyo baje byo bisa nkaho umuntu afata totemize ukiyatotem uti uriya muntu avuga menshi ashobora kuba ari kanyombya uyu nguyu ashobora kuba afite akananwa nk'ak'ihene babona nyina w'imbogo ukabona ko ntashobora no kuba imbogo no kuba urukwavu ntiyaba urukwavu ubwo rero ukakora totem ukamwita imbogo uze akabyara. urakoze tujye mu tuntu n'utundi ushatse nko kuvuga nko kubyaye n'amafilime mukina byavuga ko ari igihe umuntu akina filime kikagera akabera nkayo cyangwa akagira terime akazigenderamo izo terime ndihuta cyane njye kuri nyina w'imbogo na kanyombya nk'umugore n'umugabo bakinnye izo filime ese koko mu by'ukuri ako kantu ko bakunda kuvuga ko hari igihe ukina akantu kakagwamo mwebwe nta hantu bijya bisa nkaho bihurira cyane cyane ko tugenda kubona muri kumwe aho ngaho abantu bagira confusion hari umuntu babwira ngo nk'igihe mugenzi wacu yigeze gukina filime ya jenoside yica abantu babona bakikanga byase urumva ko haba harimo impact kuri ba bandi babonye ibintu bibi babibayemo noneho na wa wundi wabikinnye urumva ko birimo impact ntabwo ifata wa wundi wabikine ahubwo impact ifata wa wundi wabibonye ukongera ugasubiramo bya bindi wabisubiramo ati bikagira ingaruka kuri we ni ukuvuga ngo rero hariho bamwe na bamwe bakina amafilime bagakina ibintu wabikina uri kumwe na mugenzi wawe mugakundana mukarinda mwarongorana nk'umwe byamubayeho wacu byamubayeho ngira ngo muramuzi wa muhungu wanjye na wa mukobwa wanjye baje kugeraho barongorana ntabwo ari kuri bajya kure ndamuvuga izina Augustin yarongoye umugore we kandi umugore yari umucuti we mu buryo bwo gukundana ariko aza gukina n'ikiragi ari umukobwa wanjye na Augustin n'umuhungu wanjye icyo gihe rero babonye ko haje kuzamo aba-acteurs bakundanye actors bakundanye baza gukundana bakora mariage ubu baramutunze bafite urugo rukeye ni ukuvuga ngo rero izo impact zijya zivuka bishobora kubavukiramo bikabasimbiramo wakina filime umusinzi ukaba umusinzi wakina filime uri umusambanyi noneho wabona abakobwa bakaza gukunda kuko ubaye acteur principal ubaye acteur ubaye style ukaba ubaye star abakobwa benshi bakunda abastar yamukunda rero nawe ukagera muri icyo kigare utareba neza ukanyerera utazi ko ugarura mujana okay wenda reka tusimbuke cyane n'ubundi bashaka kubaza utuntu twinshi dutandukanye ese haba hari igihe mujya mugira mukurikije amateka y'ukuntu mwazamukiye kuri filime cyangwa se filime mwagiye mukinana mukagira igihe mukegerana mugakorana ubusabane cyangwa mukaganira icyo gihe kibaho cyangwa oya ahubwo turahura buri gihe nk'ureba ko turi kumwe ntabwo dufite movie filime turi gukore turi guprepara ariko turahura ko twabanye tugakundana tugakorana twabona n'akazi tukagahana nk'uko Samusure turabonana hari igihe dukorana mu rwego rwa leta
yabona ikiraga akamuhamagara, baba banyene bakamuhamagara, tukajya tugakora mu ntara. Uko biri kose nicyo gihe dushobora kubonanira kuko buri muntu afite ibyo akora hirya no hino, afite ibyanjye, afite ibye, kuko ntabwo tugifite trop imwe. bivuze ngo uretse iby'akazi n'ibyo muhuriraho nta kindi kintu muhuriraho mu buzima busanzwe? Guhura no gusangira, turahura tugasangira, nawe afite ikintu tugasangira n'akanaka, n'ubu tuvuye gusangira mu mwanya mbere yuko tuza kwitabira interview yacu n'akazi kacu. Turabanza tugasangira, tugaseka, tukaganira, tugakora critics nyinshi kuri filime zacu za kera n'iz'ubu, mu mikorere yacu, ibyo dukora hirya no hino, ibintu umwe akora ugasanga dufite critic kugira ngo turebe inama twagira, kuko igihe wowe ugenda mu uyoba tugerageza kuganira tukakuyobora, nabwo tukaguha inzira nziza kugira ngo ugerageze ukurikize umurongo w'umustar. Akandi kabazo ka nyuma, hari igihe bijya biba ngombwa ko kubera tugenda dutera imbere, ibintu byatangiye muri analogue nka filime mwakinnye muri analogue, nta gihe mujya mwifuza ko ari filime mwahindura mukayishyira muri digital wenda ku buryo igendana n'igihe tugezemo, cyangwa mukagira ibyo muhinduraho? Nibyo nicyo gituma nkubwira ko tekinoloji yazamutse, tekinoloji yatera imbere cyane, niho nkubwira ngo turashaka kugira ngo dukore movie, none dukore iki, tugane YouTube kuko niyo ishobora kuba yakugeza ku mutungo ushobora kugufasha kandi batakwibye. Ku buryo muteganya kuba mwahindura nka filime zanyu mwakoze? Nicyo nashatse kuvuga, mwakoze muri analogue makaba mwazikora muri digital naho zikaza zikeye nk'amashusho n'ibindi bijya kumera nka nabyo birashoboka, ariko tugomba exercice ndende, tugomba bizamini ko tugomba kongera guterana tukabona babandi, tukakora icyo bita casting, tukareba Nyirakimonyo, tukareba Nyiranyende, tukareba Nyirakanyana, tukareba Kanyombe, tukareba Nyinambogo, tukareba Nzovu, tukareba bose, none tukareba nk'iyo filime ukuntu turashobora kuyishyira muri digital. Ni ukuvuga ngo kugira ngo tubikorere n'uko twafatanya, kandi tukareba n'abo twatangiranye, bamwe twatangiranye batakiri muri movie, mbese usanga umwe yarakecuwe undi yarabyaye. Nk'umuntu wabyaye abana 5 nabo bakiri wa mukobwa undi uzi n'isura yarahindutse. Nk'ubu nkanjye nari mfite nta mvi nari mfite, ubu zabaye nyinshi, zabaye uruyenzi, ariko ubu ngiye kubihindura nabyo nzabigira neza. Ni ukuvuga ngo icyo gihe rero ntabwo nshobora kugaruka, ariko amagambo yo turashaka kuyongera tukayakora tugashyira muri digital, ariko tukakora creativity y'indi casting. Nakoze cyane. Ya umugezi wagira akoze kugira ngo tubashe kuganira, reka dukomeze tuganire. Abaje ibibazo by'ingenzi ndagira ngo wenda mbaze kuri buri ku giti kiwe. Mubona uretse kuba wenda bisubira inyuma muri clientele na piratage, production yo muri rusange ihagaze mu Rwanda? Murakoze. Ubu ngubu uko production ihagaze, mbere umuntu ahereye nko mu myaka ya 2008, 2009, 2010, aribwo twari dutangiye noneho kwikorera ibyacu tukabishyira ku isoko bikabona abakiriya cyane, kuko bari abantu barabikundaga bikagurwa ku buryo tubasha gukora n'ibindi. Icyo gihe wabonaga bifite umuvuduko, abantu benshi batangiye kubyinjiramo, abantu benshi batangiye kwiga gukora filime, kandi bakayikora ikacaho, bakayigurisha, bigashimisha abantu. Kandi natwe nicyo tuba twifuza, kugira ngo abahanzi babe benshi, bityo filime ikomeze itere imbere. Ariko ubu ngubu uhereye nko mu mwaka wa 2015, 2016, production yatangiye kugenda isa n'icumbagiramo gakeya. Kubera ko uko abahinzi bajya inama inyoni zijya izindi. Ukuvuga ngo twakoraga production, ariko hakaba hari abandi bantu baca inyuma, nk'uko nawe nigeze kubivugaho, bo bakaba akazi kabo ari gusanga ibyo batabigiye, bagashaka gufita amapiratage, kugira byose byagiye bica intege abakora filime mu buryo bw'ubushobozi, aho kugira ngo zigurwe. Nk'ubu urugero, ushobora kuza ukagura CD imwe, warangiza ukagenda ukayitambagiza mu bashuti bawe bagera nko mu 10 cyangwa 15-20, bashyiramo imashini, ugasanga ni filime yabashimishije, ariko bose siko bageze kuri rya soko ngo bagire icyo batanga. Nigeze kubikomozaho kare. Ikindi
uyu munsi urabona ko nk'uko mugenzi wanjye yabikomojeho, urabona ko ikoranabuhanga rigezweho niryo riri gukoreshwa cyane. Niyo urebye izikorwa filime zikorwa zigasohoka ziba zitunganije neza, ikindi kandi ishusho ubona ari ishusho rifite kalite, ari ishusho ry'umwimerere, ku buryo n'ubirebye rwose avuga ati abantu bafite aho bavuye, bafite n'aho bageze. Tumva ari icyo navuga ku byerekeranye kandi mfashe gatoya hagati aho mu kibazo babajije, ari akantu kitwa production. Uvuze ngo production igeze kuri ubu igeze ahantu habi. Nkanjye ku giti cyanjye ngoresha amafaranga yanjye sometime, nkakoresha amafaranga yanjye nubwo nahomba, nubwo nagira ko mbikunda, nubwo nahomba, nubwo ntacyo bimbwiye, ntabwo mbabara cyane. Ariko rero ugiye kureba byaje muri akajagari, ugasanga abatabizi barabikora, ababizi barabikora, ntibaza gusaba inama. Ababizi nkatwe bafite talent, bafite professionalisme, ugasanga harimo akajagari, movie ugasanga iragenda. Hanyuma hakaziramo ikintu cyitwa service technique igihe ibaye mbi, movie ira. Hari abantu tuvuye nko ku Gisenyi bakoze filime, ngera bagera kunyinginga ndabafashije aho kugira ngo bajye muri service technique nziza, kugira ngo bayinonosore bakore bayidevelope neza, aricyo tuvuga ngo editing, ntacyo bakoze barayangiza. Ni ukuvuga ngo rero ntukishyire mu kazi utazi, urajya mu bintu utazi, banusaba inama, turi kwigisha, tukwereka inzira ugomba kuyikoramo kugira ngo noneho ibintu byacu mu rwego rw'abanyarwanda bigende bizamuka bitera imbere. Naho ubundi biriya ni ugutera inyuma, ni ukuvuga ko ni akajagari. Igihe rero umuntu ajagaraye aratagataga, kandi igihe wigana ingendo y'undi uratagataga. Nk'ubu niba ngendanye ugashaka kugira ngo wige ukuntu ngenda, uratagataga necessairement, très évident, ugomba gutagataga udasa nanjye. Ibyo rero ni ukuvuga ko abatagatazi ni benshi, igihe tumureba production zigenda zisubira inyuma. Reka tugaruke inyuma gatoya. Ubundi iyo turere muri rusange ubuzima bw'abakinnyi ba filime mu Rwanda kugeza ubu ngubu buhagaze, ni akazi katunga umuntu cyangwa se ni akazi umuntu akora nk'umwami? None si ibyo tubaza, urareba tunanutse, urareba dusa nabi, urareba tutarya, urareba twambaye nk'injagatira ziri hanze, ntimukabaze ibintu mubona. Urareba ugasanga dusa nabi, ubuse urareba nambaye uyu mupira nambaye wowe ubona ni uw'umubirigi, ubuse iyi robo iri ahangaha nuko nayibaye urabaza ibyo ureba. Ntabwo turi injagatira, ntabwo turi insazi, kereka bamwe babi, ariko ntabwo bakira bose, ari imbwa n'abagabo. Icyo kinashaka kumenya, hari abasaza ariko tuba twambaye neza. none cyane kuvuze ko bamwe batagira amenyo, ariko bivuga ngo ni akazi nk'akandi. None ko dukunda movie, twari ari talent yacu, akaba ari bwo bumenyi bwacu, urumva twakora iki, nibyo nibyo dukora, ariko biradutunze. Abo bidatunze ni za njagatira zijagaraye. Twebwe ntabwo tujagaraye, you know what to do, tuzi ibyo dukora. Mr. Kanyombya, reka nkubaza akandi kantu ka nyuma. Ndashaka kubaza ku bijyanye no gukina filime. Ubu hari ahantu wifuza kuba wakinira filime atari mu Rwanda? Ahantu menshi bakina filime muri Tanzania, wenda mu ruhande rwa Afurika, ukaba wanarenga Afurika. Icyo kintu ugira inzozi zacyo zo kumva wifuza kuzakomeza gukina filime? Thank you. I'm success. Ndavuga iyo ni success ngiye gusubirana, bravo. Nukuvuga ngo ahubwo icyo ngiye kumenyesha nuko twakinnye filime hano mu Rwanda, tuyikine, abatanzania baje kudushaka, turayibakinira, irangira neza. Sibyo ko ngo bagiye iwabo muri Tanzania bagezeyo iyo byarageze gutega simbiza, ariko filime yabaye nziza ku buryo yaje kugurishwa mu Rwanda. Bashaka office y'ubucuruzi, bashyiraho birabananira, basubira iwabo. Ofete babishyigiye n'abanyarwanda barabirangura hariya kwa Rwanda. Ikindi, iyo ni filime ya mbere nashoboye gukina y'abanyamahanga, bagenzi b'abavandimwe bacu baturiye igihugu cyacu mu rwego rwa East African Community. Indi y'ejo bundi nayikiniye Kenya mu butumizi bw'abanyarwanda bariyo n'abandi baturage bariyo bakunda filime zacu, njya kugenda bibakinira.
ubu barayisohoye usibye ko ntayikurikiranye nibo bonyine ba nyirayo impamvu badutumye baratwishyuye turagaruka tuva mu gihugu cyabo tutamba cyacu ubwo rero aho ngaho hose ni iki uburyo nshobora kubwira ariko ari uburyo international tubushobora kuvuga ngo ndakinnye mu Rwanda gusa oya ahubwo ndakinnye no muri Kenya ndakinnye no muri Tanzania kuko abatanzania barafite neza niba ngo n'ubu ngubu muri Congo nabo baravuga ati waje tugakina movie nangwa tugakora comedy ibyo ngibyo rero ntabwo byari byajya muri gahunda yanjye uko biri kose ndabitegura nabwo nibantumira nzajyayo ikintu cya mbere gusa nshaka ni cash the money bivuze Kanyombya kuvuze bana kumbwira ibintu byo kumbwira ngo ngwino ntabwo nkorera ubusa okay nkuko bivuze ko umuntu wese ufite amafaranga aho igihugu kisaba arimo no haba muri Amerika nubwo haba he akubwira ati ngwino dukore filime Kanyombya tayari ko wahita ugenda nshobora kujya kumufasha nubwo ashaka komedi ushobora kuyandika ndandika nakwandika movie nkandika filime script nkandika ngashyiraho ngaho ukaza ukayigura cyangwa ukagura iki ariko nukuvuga ngo njyewe nkubwiye ngo nzi guhinga nabanyibeshye kabisa ntabwo nzi gufata isuku talent yawe the money amafaranga bivuze ngo talent yawe no gukina filime cyangwa gukora comedy ariko reka mubaze hari ikintu kimwe niba uzi ko wize amashuri ukarangiza 6e primaire ukarangiza 6e primaire ukafata 6e secondaire warangiza secondaire ukajya muri university uri gukorera ubusa ntabwo ushaka kujya muzabe bayi turaja for the money kababwire ndabyanze finish kubera bagenzi bacu hano agira ngo mujye kwacu Kanyombya yagaragaje ekipa afana wowe wakomeye iki mu Rwanda ekipe ya APFC ni ikipe nafanye kuva nkiri umwana kandi kuko na mukuru wanjye yayikinyemo ikipe yitwa Lamani yitabye Imana ntabwo kiriho yakina ikipe ya APFC kuva bakiri ku Murindi kugeza ubwo jenoside yahagarikwaga kuko yaguye ku rugamba i Burayi bwo mvuze mu Bwongereza fana Chelsea hanyuma iyindi kipe fana ni Barcelona yo muri Espagne nta zindi ni izo ngizo eshatu Nyiramugo watubwira nk'umuhanzi ukunda mu Rwanda umuhanzi nkunda mu Rwanda umuhanzi w'amafilime cyangwa uririmba Knowless waturimbera akaririmbo kamwe wenda kiyo waba ukunda agace gato cyane amasegonda makeya indirimbo ajya aririmba nuko njye ntabwo ryiza ryanjye aho babishobora ariko watubwira nambabarira izina ryayo indirimbo nyinshi ariko rero buriya iyo ntabwo iyo ndirimbo ryiza ntabwo izina ry'indirimbo imwe waba ukunda ya Knowless byibura hari indirimbo ajya aririmba irimo Rwanda irimo Rwanda neza iyo ndirimbo rero nkunda murakoze cyane reka dushimire abashyitsi bacu uyu munsi mwakoze cyane kandi nizeye ko n'ubutaha tubatumira mu zitaza gutenguha reka mubwire ngo mukoze mu by'ibintu byiza murakoze namwe murakoze cyane